Mbanje kubasuza kandi bifuriza amahoro y'Imana n'imigisha byose bituruka ku Mana, Imana ikomeze barinde kandi ibahezagire mu byo mukora byose. Njye nitwa Nixi Hamburger, ingi yitwa Boston TV, kugira ngo ibyo ukora byose Imana ibiguhe mu mugisha kandi uhahe uronke ubashe kumera neza kandi uze kugubwa neza. Narakubwiye ngo iyo mbise ijwi ryanjye tuzisanga kuri Boston TV uravuga ati umuhungu atuzaniye ibintu bimeze cyane kabisa, ibintu bya fresh biryoshye, nanjye nkakubwira nti hehe ndabikuzaniye kuko ntago wibeshye. Uyu munsi turi muri siporo, nibiri kuvugwa muri siporo nyarwanda ndetse na siporo y'isi yose. Reka duhere hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport nyuma yo gusinyisha abakinnyi batandukanye barimo umukinnyi ukunzwe cyane hari imbirizi kuva mu gihugu cy'u Burundi, kuva muri message d'ongozi, tukagira Ndekwe Felix kuva muri AS do Kigali, umusore w'umuhanga cyane kabisa unakinnye mu ikipe ya Gasogi United FC akaza kubikora neza cyane. Ubu ngubu bikiri kuvuga muri Rayon Sport, gikundiro nuko iri gushaka umukinnyi bita Arriveiro dos Santos Puchuquini. Arriveiro dos Santos Puchuquini, mwumve neza, ni umukinnyi kabisa w'umuhanga, urumva, w'umuhanga umeze neza cyane, umukinnyi wakinnye mu ikipe ya Flamengo, urumva, wakinnye mu ikipe ya Flamengo mu gihugu cya Brazil. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo ibintu biraryoshye, akaba ashaka kuza mu ikipe ya Rayon Sport na Rayon Sport ikabimushaka, dore ko yumvise ko Rayon Sport ngo ari ikipe nziza. Mubyumve neza, ikipe igize ite nziza cyane, yumvise ko ari ikipe ikunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Yitwa Arriveiro dos Santos Puchuquini, nawe kubwiye cyane. Ikindi kintu waza kumenya ni uko Perezida Fideli cyangwa se Leta de Fideli yavuze ko, mubyumve neza, yavuze ati abakinnyi ba Rayon Sport mwese turi kumwe, nituramuka dutwaye igikombe, tekereza yatangaje ibintu man shapentera natangira, buri umukinnyi wa Rayon Sport azafata miliyoni enye z'amanyarwanda, fazare nirangira azafata miliyoni ebyiri, murabyumva neza, fazare nirangira Rayon Sport ku mwanya wa mbere azafata miliyoni ebyiri, urumva, ubundi ibintu bigende neza cyane, urabyumva neza. Uko nguko niko Perezida Rayon Sport yabitangaje. Ni amafaranga menshi cyane, amafaranga abakinnyi ndakeka bazakina uko bashoboye kose kugira ngo ibintu bize kugenda neza mu ikipe ya Rayon Sport. Kindi wabwiye nuko Rayon Sport ikomeje kugenda ishakisha abakinnyi benshi batandukanye nyuma yo gusezera Kwizera Olivier, Bukuru Christophe, Habimana Hussein Eto, Nizigimana Karim Makenzi, Ishimwe Kevin n'abandi benshi batandukanye. Ubu ngubu Rayon Sport arashaka gardien wa heroes, niwe muntu ishaka kugira ngo Rayon Sport yongere yubake. Rayon Sport ryari nka Rayon Sport mwamenye, ibintu byose bibe utamu mama nararaye. Ikintu wasomenya ku makuru yandi yo hanze ni uko Romero Lukaku yishongo yavuga ati ubundi Mira niwo mujyi wanjye, ati ubundi Mira niwo mujyi wanjye, ati ndabyibuka neza mama yajyaga nsura cyangwa se mama yakundaga kuza Mira, ariko iroda ivuze ko Chelsea ntigeze nyikunda na rimwe, ahubwo njyewe nikundira ikipe ya Inter Milan cyangwa se nikundira umujyi wa Mira. Ikindi abanye nuko Lisandro neza ubu ngubu ikipe ya Manchester United ikabisa iri kumukozaho imitwe y'intoki, abagiye kwerekeza mu ikipe ya Manchester United byose byamaze kurangira, ukamenya ko ibintu byose ari fresh, ari utamu mama nararaye. Nakubwira ngo Frank de Jong we rwose Iniesta yatangaje ko atamushaka, atanamukumbuye, atanamwifuza, ahubwo yakuye kujya muri Man U agasiga ikipe ya FC Barcelona, dore ko inimereye neza cyane, igenda igura abakinnyi batandukanye.
bitandukanye. Nje nari Nixi Hamburger, Imana ikomeze umugisha kandi barinde. Iyi ni Boston TV. Atubundi mira ni wo mugi wanje. Ati ndabyibuka neza mama yajyaga nsura. Cyangwa se mama yakunda kuzimira ariko iroda. Ivuze ko Chelsea ntigeze nyikunda na rimwe. Ahubwo njyewe nikundira ikipe ya Inter Milan cyangwa se nikundira umuji wa mira. Ikindi ndabona ko Lisandro neza ubu ngubu ikipe ya Manchester United kabisa iri kumukozaho imitwe y'intoki. Abagiye kwerekeza mu ikipe ya Manchester United byose byamaze kurangira, ukamenya ko ibintu byose ari fresh, ari utamu mama nararaye. Nakubwira ngo Frank de Jong we rwose Iniesta yatangaje ko atamushaka, atanamukumbuye, atanamwifuza, ahubwo yakuye kujya muri Man U agasiga ikipe ya FC Barcelona, dore ko inimereye neza cyane igenda igura abakinnyi batandukanye. Nje nari Nixi Hamburger, Imana ikomeze umugisha kandi barinde. Iyi ni Boston TV. Atubundi mira ni wo mugi wanje. Ati ndabyibuka neza mama yajyaga nsura cyangwa se mama yakunda kuzimira ariko iroda. Ivuze ko Chelsea ntigeze nyikunda na rimwe. Ahubwo njyewe nikundira ikipe ya Inter Milan cyangwa se nikundira umugi wa mira. Ikindi ndabona nuko Lisandro neza ubu ngubu ikipe ya Manchester United kabisa iri kumukozaho imitwe y'intoki. Abagiye kwerekeza mu ikipe ya Manchester United byose byamaze kurangira, ukamenya ko ibintu byose ari fresh, ari utamu mama nararaye. Nakubwira ngo Frank de Jong we rwose Iniesta yatangaje ko atamushaka, atanamukumbuye, atanamwifuza, ahubwo yakuye kujya muri Man U agasiga ikipe ya FC Barcelona, dore ko inimereye neza cyane igenda igura abakinnyi batandukanye. Nje nari Nixi Hamburger, Imana ikomeze umugisha kandi barinde. Iyi ni Boston TV. Atubundi mira ni wo mugi wanje. Ati ndabyibuka neza mama yajyaga nsura cyangwa se mama yakunda kuzimira ariko iroda. Ivuze ko Chelsea ntigeze nyikunda na rimwe. Ahubwo njyewe nikundira ikipe ya Inter Milan cyangwa se nikundira umugi wa mira. Ikindi ndabona ko Lisandro neza ubu ngubu ikipe ya Manchester United kabisa iri kumukozaho imitwe y'intoki. Abagiye kwerekeza mu ikipe ya Manchester United byose byamaze kurangira, ukamenya ko ibintu byose ari fresh, ari utamu mama nararaye. Nakubwira ngo Frank de Jong we rwose Iniesta yatangaje ko atamushaka, atanamukumbuye, atanamwifuza, ahubwo yakuye kujya muri Man U agasiga ikipe ya FC Barcelona, dore ko inimereye neza cyane igenda igura abakinnyi batandukanye. Nje nari Nixi Hamburger, Imana ikomeze umugisha kandi barinde. Iyi ni Boston TV. Atubundi mira ni wo mugi wanje. Ati ndabyibuka neza mama yajyaga nsura cyangwa se mama yakunda kuzimira ariko iroda. Ivuze ko Chelsea ntigeze nyikunda na rimwe. Ahubwo njyewe nikundira ikipe ya Inter Milan cyangwa se nikundira umugi wa mira. Ikindi ndabona nuko Lisandro neza ubu ngubu ikipe ya Manchester United kabisa iri kumukozaho imitwe y'intoki. Abagiye kwerekeza mu ikipe ya Manchester United byose byamaze kurangira, ukamenya ko ibintu byose ari fresh, ari utamu mama nararaye. Nakubwira ngo Frank de